kandi n'umuntu wese urwancyo gitambo cya Kristo Bibiliya imwita Antikristo. Umuntu wese ushaka guhagarara muri iyo sansa ya Kristo ngo bamuhereze ngo abasabire, bamuhereze ngo abasabire, bajye bamuha ibintu ngo abasabire, oya, ubushatse kuba Antikristo. Hari ahantu nigishe ngiye kumva numva witwe ngo ni umupasiteri ngo arahagurutse ngo mana ngo nk'umutambyi ngo mpagaze imbere yawe ngo nk'umutambyi nk'umutambyi ngo nsabire aba bantu, ariko abantu koko ni igitangaza. Umuntu agahangara akavuga ibyo kintu yitwa ngo ni umukuru ngo ni umupastor ngo nk'umutambyi ngo mpagaze imbere yawe ngo nsabire aba bantu ngo kubwiye amaturo batanze ngo nibi bya cumi ngo nk'uko ijambo ryawe ribitegeka. Ariko mana yanjye we, nagahinda pe. Ese bavandimwe, umutambyi uri mu isi ninde? Ninde mutambyi uri mu isi muri iyo sanse yo guhagarara ngo asabira aba bantu ngo kubera amaturo batanze? Ibyo ni ibiki koko? Ariko ugasanga nawe ntabyo azima amashenge. Ubundi dini riba rishaka gukorera abagabo babiri, kuko iyo urebye idini ubona ko imyigishirize yabo yuvuze igitambo cya Kristo baravuga ati amen, nta kibazo rwose, yaradupfiriye turamwemera. Ariko nanone imirimo nayo yawe ya amen utayikoze ntiwajya mu ijuru, udakoze ibi n'ibi n'ubundi ntabwo wajya mu ijuru. Amen, turi abatambyi, abatambyi bakaba bafite abantu bemera ngo nk'abatambyi ngo babasabire. Ukabona umuntu araje azanye nk'amaturo muri ofise ayahereje umutambyi nawe amurambuyeho ibiganza ngo ari kumusabira muri sanse y'ubutambyi rwose nk'uko byahoze. Ibyo bintu rero ntabwo ari byo. Mbese umutuvuri for the church, umutuvura icyaha numwe ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, nibwo tubabwira. Ndabasuhuje abakomeje kudukurikira kuri The Church Cure Foundation Ministry, mukurikira izi nyigisho z'ubutumwa bwiza tuhanyuza, by'umwihariko tukaba turi kwiga urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto muri iki cyumweru, kandi tukaba twishimiye ko Umwami Imana agenda abana namwe kandi akabaha guhishurirwa n'ibirenze ibyo tuvuga, kuko bavandimwe ijambo ry'Imana ni rigari cyane, riraruta ngiye umwigisha, riraruta mwebwe mukurikira, ahubwo Umwuka Wera abasha kugenda rushaho kuduhishurira ibirenze n'ibyo twigishwa, kugira ngo dukomeze kunguka muri Kristo Yesu. Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto, tugeze ku gice cya kabiri, aho tugiye kurebera hamwe duhereye mu gice cya gatatu cy'urwo rwandiko, tugakomeza tukageza hepfo gatoya. Intego y'isomo ry'uyu munsi, tugiye kureba icyo nakwita the new covenant, cyangwa se the basis of Paul's ministry, which is the new covenant. Ni ukuvuga iki? Tugiye kurebera hamwe ko isezerano rishya ari ryo ryonyine Paul yigishaga, ariyo ryonyine intumwa zera zigishaga. Tugiye kubireba rero, kandi icyo nakwita the new covenant ni isezerano rishya rikubiye mu bitabo byose bya Bibiliya. Kubera yuko twabonye ku isezerano rishya ntabwo riboneka mu bitabo bya Matayo, Mariko, Luka na Yohana kugenda kugera mu byahishuwe gusa, ahubwo isezerano rishya riboneka uhereye mu bitabo byose uhereye mu itangiriro, ahubwo rikabonekamo nk'igishushanyo mu isezerano rya kera, rikabonekamo nk'igishushanyo. Donc isezerano rya kera ni igishushanyo cy'isezerano rishya. Ubwo rero tubona ko mu isezerano hari inyigisho nigishije, ugiye kuri cano wayibona isobanura isezerano rishya n'isezerano rya kera icyo bivuze. So rero bavandimwe, kuba umwigisha w'isezerano rishya bivuze iki? Nicyo tugiye kureba, kuko nicyo Paulo yavugaga hano muri iki gice cya gatatu. Reka nsome mpereye ku murongo wa mbere. Mbese noneho dutangiye kongera kwiyogeza, gice cya gatatu niho mpereye, cyangwa dukwiriye inzandiko zo kutwogeza mwandikiwe cyangwa zanditswe namwe nk'uko abandi bamwe bajya bazishaka? Nimwe rwandiko rwacu rwanditswe mu mitima yacu, urw'abantu bose bamenya bakarusoma, kandi koko biragaragara ko muri urwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe rutandikishijwe wino, ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana uhoraho, rutanditswe ku bisate by'amabuye, ahubwo rwanditswe ku by'inyama ariyo mitima yanyu. Ibyo ni byo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo. Si uko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose yuko ari twe cyaturutseho,
ahubwo turabashishwa tubashishwa n'Imana. Niyo yatubashishije kuba babwiriza bisezerano rishya bataraba inyuguti, ahubwo naba umwuka kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Mwumve iri jambo nshaka kugira ngo mubanze muryumve. Niyo yatubashishije kuba abigisha bisezerano rishya bataraba inyuguti, kuko inyuguti yicisha ariko umwuka uhesha ubugingo. Ubu rero tugiye kurebera hamwe umwigisha w'isezerano rishya n'umwigisha w'inyuguti. Kandi tubonye ko inyuguti yicisha ariko umwuka ugahesha ubugingo. Mu yandi magambo, aba ba Pawulo bari abigisha b'umwuka ariko hari n'abandi bigisha b'inyuguti. Kandi no mu gihe cya Pawulo bari bahara bigishaga inyuguti. Iyo Bibiliya ivuze inyuguti ni ibishatse kuvuga iki? Murabizi ko ijambo ry'Imana rigaragaza ko Bibiliya mu buryo yanditse ni inyuguti nyine. Ubona ko nyine ni inyuguti. Iyo usoma ngo mbere na mbere, M, B, E, R, E, izo ni inyuguti. So rero nabwo ari zo nyuguti hano bavuze. Hari n'uburyo abantu bakwigisha bavuga ngo ijambo ry'Imana ngo iyo utasabye mwuka wera ngo ari guhishurira ari gusobanurira ngo umera nk'uri kwakira inyuguti nyinshi muri wowe ngo ariko umwuka w'izo nyuguti ntuwakire. Ntabwo ari izo nyuguti ziri kuvugwa hano, kuko icyo gihe ubushatse kuvuga ko nyine iryo jambo inyuguti riba rivuzwe muri iyo sanse aba arimo kuvuga ngo wafashe interuro uzifata mu mutwe, ufata passage uzifata mu mutwe, ariko ntiwamenye umwuka uhishe inyuma y'izo nyuguti. Hanyuma rero hano ho hari kuvuga inyuguti mu bundi buryo. Inyuguti hano bari kuvuga nabwo ari iyo mbere na mbere ngo M B E R, nabwo ari ugufata sanse yija, nabwo ari ugufata ibyanditswe ukabiboroka mu mutwe. Ahubwo inyuguti bari kuvuga hano ni imyigishirize y'amategeko, kubwira abantu ngo mukore ibi n'ibi, mirimo itegetswe n'amategeko ukayibatoza ubabwira ngo ibi ni mubikora Imana izabahemba ijuru. Iyo myigishirize y'inyuguti rero yo kwigisha inyuguti ziharatuye kubisate, cyangwa se imyigishirize yo kuvuga ngo mwubahirize aya mategeko kugira ngo muzajye mu ijuru, ku buryo ugenda ubabwira ngo niwicamo na rimwe ntabwo uzajya mu ijuru. Icyo gihe uburimo wikoreza abantu mutwaro utuma bagenda berekeye ku rupfu, kuko inyuguti iricisha. Kandi twarabisobanukiwe uburyo inyuguti yicisha, twabonye turi kwiga urwandiko rw'Abaroma ko nyine amategeko nubwo ari meza ariko twe turi abakamere. Rero ko kuyatwigisha utubwira ngo niwice na rimwe ntuzajya mu ijuru, ubu dushyize mu rupfu kuko twisanga tuyica buri munsi. Ibi ngibi mbabwira ntabwo bivuga ko twahindutse abantu babaho bica amategeko y'Imana. Hari n'umuntu wigeze anyandikira abonye nigishije ko isabato atari umunsi muri iki gihe, ahubwo uriya munsi wari igishushanyo cya Kristo ko ari we mwami w'isabato akaba ari nawe buruhukiro bwacu. Umuntu yakwakira n'uyu munsi ndimo nigisha yamwakira, uwo munsi atakwinangira umutima yamwakira akaba yinjiye mu buruhukiro bw'iteka ryose butari nka bwa wundi bw'umunsi butigeze bo baruhura. Yumvishe ndi kubisobanura kandi natangiye mvuga ko ryari itegeko ry'Imana, arambwira ngo none ko amategeko yo kwiba no gusambana uyu munsi ko mutakiyakora, donc ko mutayica ko mubyirinda, none kuki isabato yo mutayubahiriza? Ndavuga ni nubundi itegeko ryo kwiba no gusambana nubwo uyu munsi tutaryica ariko ntabwo turyizereramo, kubera yuko uvuze ngo ntabwo niba kugira ngo nzajye mu ijuru, nubundi icyo gihe ubumaze kwishyiraho umutego. Kubera yuko Yesu yaravuze ngo ntugatekereze ko kwiba ari ukwaka umuntu amafaranga ye, cyangwa ari ukwambura wowe wagujije, cyangwa se ari ugukura amafaranga mu mufuka mu buryo bw'ibanga bya bindi by'abanyamitwe, cyangwa se ari ubutubuzi. Oya, aravuga ngo n'uwifuje inzu y'undi aba ari umujura, cyangwa se uwifuje inkweto y'undi aba ari umujura. Urumva ko icyo cyaha cyo kwiba kifite uburemere n'ubujyakuzimu bunini, ku buryo uvuze ngo sinziba kugira ngo nzajye mu ijuru direct uba wamaze kurimbuka. Rero muvandimwe, ndagira ngo mubwire ko ayo mategeko yose uko ari kubisate nta na rimwe tukizereramo ko ryadufasha kujya mu ijuru, nubwo mu mitima yacu tutayarwanya. Rega niyo sabato narabisobanuye, ntabwo nyirwanya, sindwanya umuntu usenga ku munsi wa karindwi, reka dasimbirwanya nta kibazo, ariko sinyizereramo. Niyo mpamvu ngusaba kutayizereramo nawe, simba kuye ku munsi wa karindwi rwose mukomeze mu busengero, ariko wiwizereramo, izere Kristo uwo munsi ufate nk'iminsi yose isanzwe.
Niyo mpamvu nakubwiye ati ngiyewe naje naba nari uwo munsi naba nacuruje uwo munsi n'agari cyo kibazo nge mbona kubera yuko nabwo nyiwizereramo nizera gusa muri Kristo wankuye ho iyo mitwaro akanduhura mu mutima rero n'ubujura no gusambana ntitubikora ariko ntitubyizereramo isabato rero nayo nituyirwanya ariko nabwo tuyizereramo kandi bavandimwe ngira ngo nasobanuye inyigisho igendanye n'isabato abantu babitindo baravuga ngo uzaduhe isomo rivuga no ku cyumweru kandi ngira ngo iryo somo naryo narariteguye kandi nari bahaye so rero imana ibagire neza bavandimwe noneho rero bavandimwe ndagira ngo aha ngaha musobanukirwe neza kuba umwigisha w'inyuguti nuwo mwigisha uwigisha amategeko gutyo ngo abantu bayubahirize bazajya mu ijuru ntabwo byakunda rero ntabwo wakubahiriza amategeko ngo uzajye mu ijuru byakunda gute se ntabwo bikunda so rero imana igufasha amategeko ushatse kuvuga ngo ndayubahiriza ku gatono ku kanini yakuba ahita guciraho iteka kuko yavuze ngo usitaye kuri rimwe yose aba ayacumuye icyo bita the universal obedience of the law so rero tureke kuba bigisha b'inyuguti babwira abantu ngo nimukore ibi nibi mwubahiriza amategeko mwubahiriza imirimo itegetswe n'amategeko ngo mujye mu ijuru ntibikunda mukorera ijuru mukoze ibi nibi nibi ntibikunda urumwigisha w'inyuguti ziharateye kubisate urumwigisha w'imirimo itegetswe n'izo nyuguti ziharateye kubisate ariko nturumwigisha w'umwuka Pawulo akavuga ati rero ngiye nigisha isezerano rishya ni iki ni ya mategeko ibyo yashushanyaga uko ako gakiza ayo mategeko ashaka kuzana ariko bitakunze kubera intege nke za kamere noneho karahishuwe mu isezerano rishya turakabonye ku musaraba aradushoreye turushye tunaniwe byatunaniye kuyubahiriza turi ibivume atugejeje kuhindutse ikivume ku bwacu abagalatiya ya gatatu atugejeje kuhindutse ikivume ku bwacu kuko twe kubiyahirimbanira no kuyasohoza byaratunaniye kubwa intege nke za kamere yacu narabisobanuye ko atari ikibazo cy'amategeko iyo ni meza nayo mwuka twifuriza ibyiza ariko in kamere yacu ntibasha rero adutwaye dushorera ashaka kutujudging hanyuma tugeze kuri Kristo aduhindukira ikivume abadukuye uwo muvumo w'amategeko rero muri we harimo inkuru nziza ivuga ngo munyabyahawe ngwino nkuruhure Isabato ntiyakuruhuye nukice ntibyakuruhuye nukibe ntibyakuruhuye nubwo wenda wanze gutera umuntu ibuye wanze kuroga umuntu wanze kwica umuntu ariko wanga mweneso wananiwe kubabarira waguye mukiye iryo tegeko ubwaryo rifite uburyakuzimu ukujyane kuzimu none rero ngwino urarushye ngwino ugere kuri njyewe hanyuma ujye kubirenge byanjye nguhagakiza kubuntu nguhagakiza kubuntu ugendere mu bugingo bushya hanyuma nzaguha umutima ugenda wishimira gukiranuka mani habwe icyubahiro iryo ni ryo sezerano rihe iyo ugeze muri we wumva inkuru nziza ivuga ngo humura ntugipfuye ugeze mu mukiza ibyo nibyo Pawulo yigishaga ubwo nibwo buntu twagiriwe ibyo nibyo amadini adashaka ko tuvuga kuko iyo tubivuze tuba tumeze nk'abari kubwira abantu ngo nimubaturwe kuri iyo mirimo wabwira ngo mukorembwe izabaherekeza oya ahubwo mwe kubikora babategetse hari abantu nigishe ngiye kumva numva witwe ngo numupasiteri ngo arahagurutse ngo mana ngo nk'umutambyi ngo mpagaze imbere yawe ngo nk'umutambyi umutambye ngo nsabira aba bantu ariko abantu koko ni igitangaza umuntu agahangara akavuga iryo kintu yitwa ngo numukuru ngo numupastor ngo umutambye ngo mpagaze imbere yawe ngo nsabira aba bantu ngo kubwiye amaturo batanze ngo nibi bya 10 ngo nkuko ijambo ryawe ribitegeka ariko mana yanjye we nagahinda pe ese bavandimwe umutambye uri mwisi ninde ninde mutambye uri mwisi muri iyo sanse yo guhagarara ngo asabira abantu ngo kubera amaturo batanze ibyo ni ibiki koko ariko ugasanga nawe ntabyo azima amashenge wanabimubwira ukabona ntabyumva disi kandi ngo arayoboye itorero so rero bavandimwe ariko ni idini nyine bayoboye ntabwo ari itorero ntabwo umuntu nk'uwo yayobora itorero ry'Imana so rero bavandimwe Pawulo ni umwigisha utameze nk'abo kuko twese muri sanse y'ubutambyi twese turabami n'abatambyi b'ubwami mu yandi magambo mu buryo bw'iyo sanse y'ubutambyi twese twigerera hera hanyuma mu buryo bw'umuntu duha imitima yacu akadusabira ni Kristo niwe dusabira kandi amaturo tumuha n'ayahe amaturo ya mbere duha Kristo n'ayahe bavandi ni imitima yacu akabanza akareba niba twizera ubuntu bwe twizera igitambo cye twizera umusaraba we
kuko Imana yaravuze mu Baroma ndetse n'Abakorinto abagarukaho ngo niwe watubereye igitambo n'ituro. Nandi hose tuzagenda dusoma muzabibona. Yatubereye igitambo atubereye ituro n'umubabwe. Uhumurira Imana neza. Rero ituro rya mbere Imana ishaka ari naryo mu Kristo yabwiye ntabwenge ngo ni ituro ngo tuzagenda imbere y'Imana dutanga igitambo cye. Abantu bajya bango bajya bagira ngo igitambo cya misa. Igitambo cya misa ni igiki? Ibyo ni ibiki? Igitambo Imana ishaka ni nuko tujye imbere y'Imana tugiye kuyitura umubiri wa Yesu, tuvuga ko twakunze umubiri we, tuvuga ko twakunze igitambo cye, tuvuga ko twakunze umurimo yakoreye ku musaraba. Ibyo bintu nibyo bitambo bikunda, donc nibyo bitambo Imana ishaka ko tujye imbere yayo tujyanye, niyo matura Imana ishaka ko tuyitura. Noneho iyo mitima yakiriye ibyo niyo dukoze ku butunzi bwacu ngo dukenure abera, dufashe abakuru b'itorero batwara nk'uko bitegetswe n'ijambo ry'Imana, dufashe kandi abigisha ijambo ry'Imana bakavurwa naryo. Ibyo tubikorana umutima ukunze ngo tuzagenda tubibona muri uru rwandiko. Rero bavandimwe, nta muntu ukihagaze imbere yacu ngo tumuhe amaturo ngo nawe ajye imbere y'Imana dusabire. Oya pe, oya ni ukuri, oya pe, ubwo ni ubupfumu. Ku ni ugusuzugura igitambo cya Kristo. Bavandimwe beza, rero Pawulo aravuga ngo sindi umwigisha nk'abo bigisha inyuguti cyangwa imirimo itegetswe n'inyuguti cyangwa bakiri mu mihango. Iyo mu isezerano rya kera bameze nk'abatarageze ku musaraba, bagicometse ku mugore w'amategeko cyangwa se ku mugabo w'amategeko, ariko bakanashaka no kuba bacometse no ku mugabo w'ubuntu bw'Imana ariwe Kristo. Mu yandi magambo, barashaka gutungwa n'abagabo babiri. Ubundi dini barishaka gukorera abagabo babiri, kuko iyo urebye idini ubona ko imyigishirize yabo yuvuze igitambo cya Kristo, baravuga ati amen, nta kibazo rwose, yaradupfiriye turamwemera. Ariko nanone imirimo nayo yawe ya amen utayikoze ntiwajya mu ijuru, udakoze ibi n'ibi n'ubundi ntabwo wajya mu ijuru. Amen, turi abatambyi. Abatambyi bakaba bafite abantu bemera ngo nk'abatambyi ngo babasabire. Ukabona umuntu araje azanye nk'amaturo muri ofise, ayahereje umutambyi nawe amurambuyeho ibiganza ngo ari kumusabira muri sanse y'ubutambyi rwose nk'uko byahoze. Ibyo bintu rero ntabwo ari byo. Tuba dukwiye kuva muri ubwo bubata tukamenya ko Kristo yatubereye umutambyi, niwe udusabira. Iryo somo ry'uburyo Kristo ariwe wenyine watubereye umutambyi udusabira riri kuri cano twararyigishije, kandi n'umuntu wese urwancyo gitambo cya Kristo Bibiliya imwita Antikristo. Umuntu wese ushaka guhagarara muri iyo sanse ya Kristo ngo bamuhereze ngo abasabire, bamuhereze ngo abasabire, bajye bamuha ibintu ngo abasabire, oya, ubushatse kuba Antikristo. Ahubwo ujye ubahishurira Kristo bamumenye, aba ari we bizera gusa. Noneho ahubwo ugusabiye umugisha cyangwa ugushyigikiye cyangwa uguteye inkunga, umwereke ko icyo akoze arimo aratera inkunga ubwami bw'Imana. Ntabwo ari kugwa kuko umugisha ari bubona ari wowe umusabiye, oya, arimo aratanga ashyigikira ubwami bw'Imana kandi azabona ingororano ye yaba akiri mwiza. Ntidukwiriye no gushuka abantu ngo nka bimwe biba mu bantu bateranye cyangwa abanyamadini, mujye mwihangana kuko iyo tuvuga ukuri iteka kuba kuri gusenya ibinyoma twabayemo cyane. Mujye mubyihanganira. Ubu ni ubutumwa bwiza, ariko buba busenya bya binyoma nyine twamazemo igihe. Ngo nutanga ngo urahita ubona umugisha. Ntabwo ari ibyo, ni ikinyoma. Ushobora kunshyigikira, wanshyigikira umugisha abantu babashaka kubona direct, wenda ngo nshyigikiye unguriye kamera ngo urahita ubona amafaranga kubye kamera unguriyemo kabiri, oya, ntabwo ari ibyo bavandimwe. Ngo tanga icya cumi ngo irahita igomorora imigomoro, ni ikinyoma rwose. Ngo tanga amafaranga mu nzu y'Imana ngo Imana irahita iguha umugisha, ukuraheze? Ntimutahe uko mwaje. Ngo ibyifuzo ngo biraje ngo turabitwitse mu isafuriya ngo ubwo bihise birangira, urabitahanuka bya bindi wari uri musengera ukabisanga ku muryango. Nahantu bihuriye bavandimwe, nahantu bihuriye. Ahubwo dukwiriye gukura mu mwami, ukamenya ko iyo uteye inkunga ubwami bw'Imana nubwo byakuzanira n'akarengane, wenda ushobora gutera inkunga ubwami bw'Imana. Shyigikira umuntu uvuga ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, amafaranga umuhaye ukabona ntabwo bikurikiwe n'imigisha, ahubwo bigakurikirwa nawe n'akandi karengane kageragezwa. Kuko nyine erega ujye umenya ko nawe iyo uteye inkunga ubwami bw'Imana uba winjiye muri iyo nzira yo kubaha Imana binyuze muri Kristo Yesu. Ubwo rero nawe uba ugomba kubabazwa nuhura n'akarengane, ntibikagutere ikibazo. Satani nakugerageresha ibintu uri gukora, ntukavuge ngo reka mbihagarike, ajye ukomeza kuko ingorano yawe irahari mu ijuru. Dukwiriye kugira imitekerereze yagutse iz'ubwami bw'Imana nk'uko biri buvuga, kandi z'imikorere y'Imana nk'uko birivuga, kandi z'umugisha w'Imana nk'uko birivuga. Umugisha urenze ibintu wabona biruta ibyo utanze, ni ukumenya Yesu.
agahishurirwa ku mugabo wawe niba uri umugore, agahishurirwa ku mugore wawe niba uri umugabo, agahishurirwa ku bana bawe, ukaba mu mahoro, ukazabana n'umuryango wawe no mu ijuru. Ariko ibyo bintu koko ari kiza nkabyo, kubona umugore wawe mwabanye imyaka yose y'ubuzima bwawe nababonye ubugingo buhoraho, kubona abana bawe bahishuriwe Yesu. Ibyo rero Imana igenda ibikora, ukurushaho gutera inkunga ubwami bw'Imana, ugakunda ubutumwa bwiza, ukabwiga, ukiga isezerano rishya mu kuri kwayo atari inyuguti, bikagenda byinjira mu muryango wawe, bikinjira mu mutima wawe, bikinjira muri fiance wawe niba uri umusore, bikinjira muri fiance wawe niba uri umukobwa, ukagenda ubona iherezo ryawe ukuntu rizaba ryiza hamwe n'abawe. Ngibyo Imana yajyaga itanga agakizi kagatanga ku mugabo utarabyara kugira ngo abyare abana bakiranuka, cyangwa se ntabwo abyara abakiranutse, ahubwo abyara abana azamenyesha iyo nzira. So rero Imana ije ibaho umugisha. Ntiturabigisha rero binyuguti muri yo sense nk'abigisha ngo nimukore bimugire gutya mugire gutya, ijuru ntirikorerwa turabizi, turabigisha b'ubuntu bw'Imana, isezerano rishya. Ndagira ngo noneho mwumve irindi jambo Paulo yatinzeho hano. Yesu Kristo niwe wenyine twigisha, kandi iyo tumwigisha imitegekere ye cyangwa se imibereho yo muri Kristo Yesu ifite agaciro kuruta imibereho yo mu isezerano rya mbere. Murebe ikintu Paulo yakoresheje muri urwo rwandiko, yaravuze ngo niba imitegekere y'umubiri cyangwa se ngo y'inyugute cyangwa se y'amategeko yahawe Mose ngo yarahawe ubwiza, kuko Mose ngo yajyaga agira ubwiza mu maso azanye amategeko cyangwa se avuye kuvugana n'Imana yabazaniye, ngo bagatinya bagahinda imishyitsi bakabona ariho ubwiza. Ariko ngo iyo mitegekere ikaba ni iy'umubiri, y'amategeko ni inyugute, ariko nayo Imana ikayiha ubwiza kuko ivuye ku Mana, niyo nyine yashimye ko bigenda bityo. Ni igishushanyo cy'imitegekere y'umwuka. Aravuga ngo hanzwe none y'umwuka yo muri Kristo Yesu ntizarushaho guhabwa ubwiza. Ngo Mose yajyaga atwikira mu mutwe kugira ngo batagenda babona ukuntu ubwo bwiza bugenda bumushiraho gake gake. Se abantu njya mbona abantu b'abapretere n'uyu munsi bakijya imbere y'Imana bambaye bya bishura byera, ubundi bambaye za efodi, kandi batwikiye no mu mutwe nk'abamarayika. Uretse ko nabyo ni ibinyoma, aba bamarayika se bo bababonye ngo bamenye ko batwikire mu mutwe. Niba abandi bo mwijima bo mu kirere cya gatatu cya kabiri hano mu ijuru rya kabiri baza bitwikiriye nyine nk'amarayika w'umucyo ariko ari Satani, nabo ukabona baritwikiye mu mutwe, ukabona araje yigize gake agenda gake atera gatambwe gake yatwikiye no mu mutwe. Ariko bavandimwe, koko iyo mitegekere ntago muba mubona ko ari kabar juif, ntago muba mubona ko ari ubupfumu bw'abayahudi bukiza. Impamvu mbyita ubupfumu bw'abayahudi ni uko abayahudi bahisemo kubyubaka aho bakarwanya Yesu, uyu munsi bakaba barimbuza abantu babanyushije mwaho. Sibavandimwe, umuntu aracyitwikira mu mutwe ngo muri iyo sanse ngo yambaye ubwiza bw'Imana nka Mose. None se wanzuruta Mose ko Mose yaje? Simfite ikibazo kuri ibyo bitambaro, ahubwo mba mfite ikibazo kuri izo nyigisho banabaha. So hanyuma rero bavandimwe, ngo niba ubwo bwizera butwikiraga kugira ngo bugende bumuvaho batabibona, wowe se ubundi ubufite ubuhe bwiza bugenda bukuvaho ku buryo utwikira mu yandi magambo uhanze Yesu? Noneho rero mwumve birika tubwira ngo ariko twebweho ngo iyo tureba Yesu ngo tumubona ngo ari mu bwiza bwe, ngo tukamureba ngo nko mu ndorerwamo ngo ariko mu maso yacu hadatwikiriye, ngo duhishurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza ngo nk'ubwo umwami w'umwuka. Nuva ngo twebwe ntitugitwikira ibitambaro mu mutwe, ntitucyambara za efode, ahubwo amaso yacu hadatwikiriye dusoma ijambo ry'Imana tukaryumva. Ariko ngo hari abantu banze kumva ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana tuvuga, ngo inyegamo ikaba ikiri ku maso yabo. Ngo iyo isezerano rya kera risomwa, ngo iyo nyegamo ibiri ku maso yabo, ngo ntibamenye ko ryakuweho na Yesu. Iyo ubwiye abantu ngo icyacumi mu isezerano rishya ntabwo kidutegeka, ahubwo dutanga kubw'ubuntu, arakubwira ati atansiyo, icyacumi ni itegeko ry'Imana, niko ijambo ry'Imana rivuga. Ati hanyerekaho byanditse, ukabona arahagusomeye Maraki, ukabona aragusomeye Mukuva, ukabona aragusomeye Mubarewi. Ariko ukabona guteye agahinda kuko arimo arasoma iryo sezerano rya kera inyegamo ikiri ku maso ye. Ariko wowe wabisoma ukabisoma ukabyumva kuko iyo nyegamo yavuye ku maso yacu. Rero bavandimwe, ngo ariko ngo mwibuke kubahiriza umunsi w'isabato, akabisoma ukabona rwose arabisoma mu byanditswe. Kandi njyewe ngira ihame ryitwa sola scriptura, nuvuga ngo nemera ibyanditswe byera.
iyo nsomeye cyanditswe kera amen. Ariko ikibazo hari uburyo nge mba mbibona nkabona abantu barimo barabisoma ariko inyegamiri ku maso yabo itaravaho nibamenye ngo ko yakuweho na Kristo. Mwumve hano ngo nyamara ngo ahubwo ngo kugeza ubu ngo ibya Mose iyo bisomwa ngo iyo nyegamo ihora iri ku mitima yabo, nyamara iyo umuntu ahindukiriye umwami iyo nyegamo ikurwaho. Rero hari inyegamo iri ku mitima y'abantu ngo ndetse kugeza na bugingo n'ubu iyi sezerano rya kera risomwa cya gitwikirizo kiba kigitwikiriye imitima yabo nibamenye yuko cyakuweho na Kristo. Uwo ni umurongo wa 14 shenge birambabaza. Mu gice cya gatatu niho turi. Birambabaza kubona abantu bagisoma isezerano rya kera, bagasoma iby'Imana yavuganaga na Mose, bakabisoma igitwikirizo kikiri ku maso yabo. Nibamenye ko cyakuweho na Kristo. Nibamenye ko umwenda ukingirije ahera watabutsemo kabiri. Nibamenye ko byose byarangiye. Uzi kuriya mwenda utabutsemo. Ibintu byose byari nk'ibahanga biri ahera cyane, byahise bigaragara. Nuva ngo twahise tubona Yesu, tubona umukiza, tubona mwijuru, tubona umwami wacu, tumubona indorerwa mikuweho. Nta guhengerereza mu mwenda, nta gutegereza ngo umutambya tugireyo. Rero bavandimwe ari abantu benshi bakubwira ngo ibi bintu ngo byanditswe mu ijambo ry'Imana, ukabona arabisomye mu bami, akabisoma mu kubara, akabisoma mu kuvu, ariko ukabona igitwikirizo kiracyariho. Imana ikuri igitwikirizo ku maso yanyu, mwumva ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, mwumva uburyo iby'isezerano rya mbere ryavugaga byasohojwe na Kristo, munumva uburyo duhabwa umwuka wera utuyobora mu kuri nk'uko umwami ashaka, ariko tudatwawe n'aya mategeko, tugahabwa ubugingo buhoraho ku buntu, tugatinya ku rupfu iteka ryose. Uyu ni we wenyine rero dukwiriye kwigisha abavandimwe. Dufite uwo murimo wo kugabura nk'uko mu gice cya kane havuga, wo kugabura iby'Imana kubw'imbabazi twagiriwe. Ntiducogora, ntibiduteye isoni, ntitubikora rwihishwa. Ntabwo tubikoreshwa n'uburiganya n'ikindi ngo niba ubutumwa bwiza ahubwo twahawe butwikiriwe. Aho muri icyo gice cya kane nongeye gusoreza murongo wa gatatu ngo ariko niba ubutumwa bwiza twahawe bugitwikiriwe, butwikiririwe abarimbuka aribo batizera, ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ari we shusho y'Imana utabatambikira, kuko tutababwiriza ibyacu ahubwo tubabwiriza ibya Yesu Kristo umwami wacu, natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Imana yategetse ko umucyo uvuturutse mu mwijima niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Ariko ubwo butunzi tubufite mu nzabya zibumba. Bavandimwe rero nimwumve nsoza. Narindi gusobanura igitwikirizo kikiri ku maso y'abatizera cyangwa se bagisoma isezerano rya kera kiriho. Reka mbabwire rero impamvu kiriho ngo nuko badakorera Imana yo mu ijuru ahubwo bakorera Imana y'iki gihe, kuko biratubwiye ngo niba ubutumwa bwiza bugitwikiriwe batabubona inyegamo itabavaho ngo butwikiririwe abarimbuka. Ndababaye kuko nyine nabo nyine abo bagitwikiriye gutyo n'ibiguma gutyo barimo bagenda barimbuka. Kubera iki? Ngo buratwikiriye ubutumwa bwiza ntibabubona. Basoma isezerano rya kera bakarisoma ritwikiriye. Nibabona igitwikirizo nikivaho ngo babone Yesu bizera ubuntu bw'Imana. Babona umurimo wo kumusaraba. Ariko ngo impamvu ngo nuko barimo bagenda bagana kurimbuka. Kandi ngo nukubera iki? Ngo ni Imana y'iki gihe yahumye imitima yabo, yatwikiriye imitima yabo, nibabibone. Imana y'iki gihe ni iyihe? Ntabwo nirirwa ninjira mu byanditswe, kuko izi nzandiko zose uko ngenda nzibigisha niryo jambo nzarigeraho Imana y'iki gihe mugende mubibona. Imana yabo ninda biratana ibiteye isoni byabo, muzayibona mu Bafilipi n'ahandi. Ariko Imana y'iki gihe ninda nyine, kandi ndayigaruka ku bintu bibiri, igaruka ku mafaranga, icyubahiro. So rero nibyo bintu ab'iki gihe bakorera. Ikintu kizatuma mu idini banga ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana ninda n'icyubahiro. Umupasiteri yumva ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana akumva gusenya ibintu yari arimo, icyubahiro kigatuma atabyemera. Umuntu w'umwigisha wari umaze imyaka myinshi yigisha ajya yumva Yesu akumva asobanukiwe umurimo w'ubuntu bw'Imana, ariko icyubahiro kigatuma atabihamya ngo batamuhagarika mu isinagogi cyangwa se batamusiga ko nawe yabaye umunyabuntu. Agahitamo kuvuga ati nzajya mvugaho gake ngeruye, hanyuma ngomeze mvuge n'iby'idini rishaka kugira ngo nkomeze ngire agatuti mu madini. Ninda n'icyubahiro. Hari n'ubivuga ati ibi bintu ni mbisenya nkabisenya gutya, icya cumi kinjizaga miliyoni 500 mu mwaka cyangwa se miliyoni 100 mu kwezi. Okay, ibi bintu rero byatuma tumanuka. Niba natekereze ko Imana yabaha narenza amamiliyari
baramutse bafite ku mutima gushinga amatorero no kwamamaza ubwami bw'Imana no gutuma missionaries hanze byo nibabimenye hanyuma rero inda amafaranga n'icyubahiro nizo mana z'iki gihe nizo mana z'amadini inda n'icyubahiro nizo mana z'amadini ibyo rero ngo nibyo bituma ubutumwa bwiza butwikiriwe batabwemera ariko none Paul akavuga ati twebwe rero Imana yagaragaje umucyo mwitangiriro irema ni nayo yamurikishije imitima yacu uwo mucyo w'ubutumwa bwiza noneho bituma tubona ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Kristo Imana nishima gukiza n'abanyedini zabakiza Imana nishima gukiza n'abayobozi b'amadini zabakiza ariko nibyanga bazagumana iyo mana y'iki gihe y'amafaranga n'inda n'ibyubahiro hanyuma bagende berekeze kurimbuka ariko intama z'Imana ziriyo zibasha kumva ubutumwa bwiza mwami yazumura amaso zigakira Imana iba umugisha reka nsoze irisomo ry'uyu munsi dusenge hanyuma tuzakomeza data mu izina rya Kristo Yesu ndagushimiye kubwo ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana ndagushimiye ko wangize umwigisha w'isezerano rishya utari uw'inyuguti ndagushimiye ko watwikuruye ugakura igitwikirizo ku maso yanjye ukampa kubona uburyo umwami w'ubwiza ariwe Kristo ya mfiriye ku musaraba akampa ubugingo buhoraho rwose kandi ubwo bugingo akabariwe nuko yinjiye mu mutima wanjye kandi yansize mu butware nicyo gituma mvuga ibi ngibi ndagushimiye ko nabandi badukurikiye ari uko wabagenje hanyuma n'abataragenzwa gutyo utwikuru icyo gitwikirizo mu mitima yabo bakubone bakwizere batera umugongo ibinyoma byose mana harabi imana y'iki gihe yahumye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira tubonye ko imana y'iki gihe ninda n'amafaranga n'ibyubahiro ibyo nibyo biyoboye amadini y'iki gihe nibyo biyoboye abaprofete n'abapostere n'abapasteri n'aba dokteri n'abaki benshi hafi ya bose nubwo atari bose ariko benshi nibyo bibayoboye mwami ndakwinyize kugira ngo niba ubishimye ubakure muri iyo nzira irimbuka kuko inzira y'igihogere igaragara kwa ridini kubera yuko abayirimo barirukanka bagana kurimbuka imana y'iki gihe yarabahumye imitima iyo nzira y'igihogere mwami iyo nzira y'igihogere mwami icyamu kagenda yibakuramo kuko baragana kurimbuka ukabaha kwinjira mu nzira ifunganya ariyo kumenya umucyo w'ubutumwa bwiza buri mu maso ha Kristo bakayiyoboka bakajya mu bwami cyubahiro nikuzo no kwibazwa n'ibyawe mu izina rya Kristo Yesu amen Yesu abaho umugisha.